ko maze guca mu byinshi birenze ibyo bavuge cyangwa ntibavuge nziko Kiyovu tuzatsinda kandi uyo munezero Fiston bavugamo ayo magambo atazaba ari muri liste. Munezero Fiston ni umudefenseri w'ikipe ya Kiyovu Sport akaba rero nawe arimo gukurikirana uyu mukino w'ikipe ya Pen n'ikipe ya Musanze. Tumusanze kuri stade aratubwira mu by'ukuri uburyo arimo kubona aya makipe yombi uburyo abonye amata 45. Amakipe yombi tureba urareba neza ukabona neza ko APR iri hejuru ya Musanze, ariko kandi ibyo twabifata ko ari ibintu bisanzwe kuko n'ubundi APR n'ikipe iri hejuru ya Musanze mu bisanzwe. Ni ikipe ifite abakinnyi beza kandi ni ikipe ifite amateka meza, rero kuba iri hejuru ya Musanze muri uru rukino ntago byaba bitunguranye. Uri umukinnyi w'ikipe ya Kiyovu Sport ku munsi w'ejo, ikipe yawe ifite umukino ukomeye cyane, ni derby usanga mu by'ukuri yavugishije abantu benshi. Ni umukino wowe ufata gute, cyane cyane yuko ama ikipe yombi warayakiniye, wakiniye Rayon Sport buri muri Kiyovu Sport? Umukino w'ejo reka ngira icyo ndawuvugaho, ni umukino uzaba uryoshye, ariko kandi nubwo uzaba uryoshye n'ukuntu abantu bawufata siko umukino uzaba umeze, kuko urebye cyane abantu bawugize kukomeye cyane, uburyo abantu bawugize siko uzaba umeze, kuko turebye elema z'amakipe yose, yaba twebwe Kiyovu yaba Rayon Sport n'abakinnyi basanzwe, nta kamara waba urimo, nta mukinnyi ukora diference waba urimo, tuvuge ko twaba turi mu rwego rumwe, ariko uwumvisha ukuntu abantu bari kubivuga hanze babifata nk'aho umenga Rayon iri hejuru cyane ya Kiyovu, ariko njye uko mbibona n'uko mbizi n'uko mbona ko match zaba ari match isanzwe, kandi njye reka mbivuge ko ari match zatworohera cyane gutsinda no kwitwaramo neza, nubwo nzaba ntari mu bakinnyi bazakina, ariko bitewe n'imyiteguro dufite twe twiteguriye Rayon Sport cyane rwose, ku buryo Rayon Sport tugomba kuvanaho amanota 3 byanga byakunda. Kandi turebye no muri Rayon Sport nta wambeshya ngo harimo kamara, kuko buriya bavuga ngo ni sarufumbu, hari amamatchi Rayon Sport yatsinze sarufumbu atarimo, hari n'andi bashobora kuba baratsinze cyane baratsinze muzi ya sarufumbu urimo, rero bivuze ko ni matchi mu bakinnyi mu kibuga, ni matchi isanzwe cyane, uretse ko abantu cyangwa abafana nibo bashaka kwigira ko izaba ari matchi ikomeye. Rero twebwe turiteguye cyane, turayiteguye cyane, amagambo hari hanze y'ikibuga cyangwa hano mu makartiye ni menshi, turayumva tukayaha amatwi, turebye ku ma Facebook umuntu ashizeho foto gato baba baje bagakomanta ibyo bashaka, ariko twe icyo tuzi ko amanota 3 tuyagomba kandi tuyafite, twizeye cyane insinzi ku munsi w'ejo, tugomba kwereka ko Rayon Sport n'andi makipe ko Kiyovu duhari, image ya Kiyovu y'uyu mwaka ari image itandukanye n'imyaka ishize. Ariko Fiston uravuga ibyo, hari benshi banavuga yuko bijyanye n'uburyo wabaye muri Rayon Sport n'abayobozi b'ikipe ya Rayon Sport, bati Fiston yihesheje ikarita ya gatatu kugira ngo azasibe uyu mukino ateze icyuho muri defense, aba bo bavuga gutyo wabasubiza iki? Njye ndi umukinnyi mukuru, abavuga gutyo reka bavuge, sibivuze ngo dutsinze Rayon Sport ngo tuzabona amanota 6 cyangwa amanota 9, dutsinze Rayon Sport tuzabona amanota 3, ni nka kuriya twari dufite kandi besoin y'amanota ya Bugesera, kuba twaratsinze Bugesera byaradushimishije ko n'amanota 3. Rero amagambo bavuga turabizi ko umukino nyende umuntu mukuru kandi umupira si ubwa mbere ndawukinye, si umwaka wa mbere cyangwa umwaka wa kabiri, ndabizi ko hari abantu mu gushaka amanota cyangwa mu gucokoza abandi bantu babicisha mu nzira zitandukanye, ubwo ngubwo baravuga amagambo wenda baba bashaka kunteranya n'abayobozi banjye ba Kiyovu cyangwa n'abafana ba Kiyovu, ariko icyo nzi icyo ni uko nizewe cyane n'abafana ba Kiyovu kandi nizewe cyane n'ubuyobozi bwa Kiyovu. Ayo magambo rero bavuga n'amagambo wa dekuraje, ariko maze guca mu byinshi birenze ibyo bavuge cyangwa ntibavuge, nzi ko Kiyovu tuzatsinda kandi uyo munezero Fiston bavugamo ayo magambo atazaba ari muri liste, rero bitegure nabo ayo magambo bavuga, ku giti cyanjye ntacyo mbiziho, ariko icyo twizeye cyo nuko tugomba kubatsinda, kandi icyo nzi ko nuko ubuyobozi bwishimiye amanota 3 ya Bugesera n'abafana bishimiye amanota 3 ya Bugesera kandi yari akenewe, byo kuvuga ngo nihesheje nibo babivuga, njye ntacyo mbiziho kandi n'ubuyobozi bwanjye ntacyo babiziho n'abafana ntacyo, donc na magambo abashaka kuvuga yo guteranya umukinnyi n'abafana cyangwa n'ikipe yaba arimo, ariko muri rusange nta kintu tubiziho twebwe. Shampiyona igeze ku munsi wayo wa 11 ni shampiyona ubona gute nk'umudefenseri umaze gukina imikino myinshi cyane, iyi shampiyona urayibona gute muri rusange? Shampiyona iraryoshye, si nka shampiyona y'imyaka byibuze navuga 3 cyangwa 2 ishize, hagira muri ama match nk'aya ngaya hamaze kuboneka ikipe wenda yatwara igikombe, ariko uyu munsi urabona ko ari ibintu bigoye,
uzajya ngaho ajenjeke ngo niwazatwara igikombe azatungurwa kuko turacyari muri ale natwe ubwacu turashaka coupe kandi turashaka kugaragaza image nshya ya Kiyovu Sport kandi niyo gahunda dufite kandi tuzayigeraho rero aho imikino igeze ndumva championnat iryoshye cyane abantu bazabona championnat iryoshye cyane mu mwaka kuko kuba amanota tuyegerana gutya tukiri muri fazale bivuze ko umuntu yategeza muri fazale turu agategeza nk'umukino wa 8 cyangwa wa 5 nibwo yazamenya ko azatwara igikombe cyangwa atazagitwara rero muri make championnat iraryoshye kandi cyane ugaho cyane katwifuriza ibihe byiza ndetse twifuriza no gutera imbere muri championnat.